Hello, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro, nizere ko muguwe neza, kandi n'abataguwe neza kubwo kwizera baza kugubwa neza. Imana ni byose, Imana ni umucunguzi, niyo itumenyera icyo dukwiriye. Uyu munsi rero turi kumwe na Mitsutsu. Mitsutsu yateye ivi nyuma yo kurira amarira arizwa na Nana, ko Nana yamuteye indobo. Sinzi niba byari byo, sinzi niba atari agatwiko, sinzi niba atari prank, cyangwa wa mugani wa Nana akaba atari akazi. Ariko nyuma y'igihe gitoya rwose ahise atwereka umukobwa mwiza w'igitonore, icyuki. Mitsutsu arijarajaye rwose, abateye ivi, aravuze ati nanjye ngomba kurushinga nk'abandi bose. Mitsutsu rero, njye simpamya neza niba wa mugani wa Nana, nk'uko ahakana ati ngewe sinigeze nkunda Mitsutsu, wabona byari akazi cyangwa se ari prank cyangwa baranakundanye, nabyo birashoboka. Ariko sinzi niba waba ukundana n'umuntu mu gihe kitarengeje ukwezi mutandukanye ngo uhite ushaka undi unatere n'ivi, nubwo bigaragara ko wari ufite n'undi. Harya ngo Imana iyo ibonye ngabo yaguhaye bafashe neza ngo ikongera n'abandi. Mitsutsu rero, Imana yarebye ukuntu yafata neza aba baby, ibimuhaye n'uyu nguyu atera ivi. Si byo se? Imana nyine ireba ibyiza ikabiduha, none nawe yamuhaye ibyiza, afite umugore mwiza kabisa. Courage Mitsutsu, azarwubake neza, muzakundane nyine nakunde. Nana niyihangane, usibye ko nyine we yaguteye n'indobo, ariko hari n'igihe umuntu yigiza nkana atabifitemo gahunda, wenda azi ko uzamutitiriza cyangwa ukamwinginga akagaruka. Usibye ko amarira warize arahagije, cyane ko mbona wagira ngo ukunda kurira, ugira émotion nyinshi cyane ku buryo uvuga ukarira. Ariko nibyo byiza, nibyo byakaranze umuntu pe. Umuntu ugaragaza ko yishimye, akagaragaza ko ababaye, apana wa wundi umeze nk'igiti, nk'urukwi. Wowe kabisa urabigaragaza, émotion ni zose. Ubu nyine twitegure kunywa nyine. Muri ino minsi ikinyobwa kiratumerera nabi, ariko muba mwanabimenye ko turi mu mpeshyi nyine, mukadutsamo impeshyi. Impeshyi birimo izuba ryinshi byatari, mujye mudutamo, imvura izajya kugwa tumeze neza kabisa. Njye ndi Emma nk'ibisanzwe, iyi ni Emma The One TV Show. Ntabwo wakundanye na Mitsutsu? Njyewe? Urabihakanye? Njyewe uyu nguyu. Mitso, barakwihakanye rwose, nubwo Njyewe ntazi aho nkabwire uri. So, Byagenze bite rero? ntakubeshye. Story yagenze ite? Njyewe sinjya nisanga mu nkundo, buri gihe cyose mpora ndi single. Sindisanga mu rukundo. Ibyo warimo na Mitsutsu byari ikirego? Njyewe? Yego. Sha, sinzi nimba ari njye. Nta munsi n'umwe, uyu umwe wonyine utagira uwa kabiri, wigeze ukundana na Mitsutsu? Ntawe. Nta munsi n'umwe, uyu umwe wonyine utagira uwa kabiri, wigeze ukundana na Mitsutsu? Ntawe. Yego. Bakavuga yuko ngo musigaye mubana na Mitsutsu, byaba ari byo? Ego. Murabana nk'umugore n'umugabo? Turabana mu nzu, of course ndamukunda. Arimo aratureba, reba muri kamera. Mitsutsu, uremeza 100% ko umukunda? I love you, you know that. Mwana wanjye, ndagukunda. Uremera apfukamye, Mitsu? Shaka nyashyireho. Mitsu. Ndagukunda pe. Mitsu. Ibyo gusabye imbabazi imbere y'Abanyarwanda, imbere y'abantu badukurikirana. Niba hari icyatuma dusubirana, Gereza akamikoro yewe. Niba hari icyatuma dusubirana, tubonane, mbigusabye nabwo inshuro nyinshi. Mutera umutoma pe. No. Y'urukundo ngukunda, umaze kunywa gatonyanga kamwe, imvura ikunyagira. Noneho imvura ibisi inagwa. Kuko mbayeho nk'igicucu cyawe. Uko uteye nuko usa birangaragura. Je suis vraiment fou de toi. Amaso yanjye ni wowe areba. Urukundo wampaye rumara kwifuza kandi sinicuza. Je te promise, mon bébé, to satisfy you for life, bébé, bébé. Mushaka muzawugeraho. Murifuza kumbona nkennye, nandagaye, mbabwira ngo wowe ikiganiro kukiri wowe, hindura inama zawe. Abandi ntabwo banteye kweri, ntabwo mushaka kumbaho, ntabwo mushaka ko ubuzima bwanjye bugenda neza. Umuntu aba yashyizemo imbaraga, yakuba yakoze ibishoboka. Ni gute ushobora umuntu kuza akarwana, man, agashyiramo imbaraga zose zishoboka, ukajya wumva washimishwa no kuba umuntu yasubira inyuma, adakoresha amafaranga yawe, adakoresha telefone yawe, adakoresha kimwe mu byo utunze mu rugo iwawe? Why? Kuki duteye nabi? Kuki abantu twahindutse? Kuki abantu twabaye abagome? Kuki abantu dusigaye turemye nabi? Wowe wagasore, wowe wagasore we. Poli, ihanagure. Ko nakuretse ngo ukore ibyawe, nanjye njye gutangira ibyanjye, uri kurizwa neza? Uri kurira kubera ko unkeneye ko dukorana, cyangwa uri kurira kubera ko ushaka kunshyira hasi? No mu kiganiro yarabivuze ngo azankoma, ntabwo mwakibumvishe. Ugakunda umuntu, nyuma akakubwira ririya jambo: "Wallahi kamara, wallahi ndakubwiza ukuri." Abandi bajya kwa Makuza bakamanuka hasi kwa Makuza. Wallahi njyewe none nararize, biri kubatera nuko nagukundaga. Ntabwo nababazwa nuko Bobo ngo yakwisubije. No na mama ntabwo ndamupfukamira gutya. Basi umbabarire to, chéri wanjye, umbabarire. Yenda gukundana nawe, ndagukunda n'Imana irabizi mu mutima wanjye, n'Imana irabizi mu mutima. Reba ibintu wubatse, ibintu watakajeho imbaraga zingana kuriya, ukaza mu masegonda 5 ukibagirwa ibintu byose twagiranye, ukibagirwa amagambo yose nakubwiye, ukibagirwa mana, ukibagirwa buri kimwe. Nana, amafaranga ndayaguha tutanakorana. Urabizi. Umva nyine nkubwire, umva buretse. Sakura ariko. Asitonde mwana, tonde. Shi? Ese Urankanga umva nyine se wowe? Oya, ngwino nkubwire. Winkanga. Okay. Ntacyo mvugana nawe. Okay, ijambo ryanjye. Kongera gushaka kukamugaza, nakubwiye ngo ndekure. Namwe mumce imbere nimba arimo. Uva iyi modoka urayivana aha ngaha, haje umukanishi, uri kunyumva neza, cyangwa umwishiture. Yawe ukari prank. Zibaho nawe hai. Umva se baby. Ndakura. Umurerwa Nayira, nta munsi n'umwe wiyize uri gukundana na Mitsutsu? Arabizi neza ko byari akazi, ahubwo nibaza impamvu yafashe akazi akagahagarika, ari we ubwahagaritse ku bushake bwe, yarangiza akigira victim, akajya yirirwa ari kurira. Ese wowe wa musore we, warizwaga neza? Ese koko kuba nanjye naragiye by'akarusho nkanaza hano kuri Mitsutsu na Nana n'umujinya mwinshi nari mufite, nari mfite ikiganiro cya Bobo, nari mfite umujinya wa Bobo, nari mfite umujinya wawe wagiye kwa Noza nkabivugaho, ese nibyo uri kwita ubucuruzi, chéri wanjye? Kugeza uyu munsi ikibazo mfite n'abo bantu mukundana n'uburyo twari tubanye ni inama mbi bari kukugira. Na muri Nana ni Nana, ni filime, ni industry. Ni acting. Ni acting, nta bindi bintu bindi bidasanzwe. Nta munsi n'umwe uyu umwe wonyine, uyu umwe Ese wonyine. sorry. Uretse gato, uretse gato. Nta munsi n'umwe uyu umwe wonyine utagira uwa kabiri wigeze ukundana na Mitsutsu? Ntawe. Niba ibyo bintu narabivuze, ndagusaba imbabazi. Nihanukiriye. Komera cyane cyane. Mu modoka nziza. Kabisa kabisa. None uwerekeje he? Jewe bo ndi kuja kure, ndi kuja kure kabisa. Mbo ntiwamara ifite ukangeza Igisenyi. Eh? Igisenyi. Kuja Igisenyi? Ii, dufiteho igitaramo. Uvuye hano Nyabugogo uri kuja Igisenyi? Ii, ni hano imbere, nko mu kilometero 1. Igisenyi si kandi habaye? Guhora kuri Kivu Urban Resort, aha cyangwa hafite igitaramo mu muhango wo kwizihiza anniversaire y'umwaka kamaze gashinzwe. Si mama ni papa cyangwa wenyine se? Ni papa cyangwa na Mitsutsu. Eh, kabisa kabisa. None jama jama. Hazaba hari n'abandi. Eh, jama jama. Cyangwa ku mata. Urakoze cyane. Ay. Data we. Niko. Jama sha. None urumva kwinjira ni ubuntu, urumva kwinjira ni ubuntu, Kabisa, kabisa. icyo kunywa, icyo kurya ukigurira, uri kumva? Kabisa. N'ejo.